reka nagire nkwifurize ikaze n'ibihe byiza kuri wowe udukurikiranye muri aka kanya na makuru abakomeje kugenda agaragara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe twaje inkoro wa M23 ndetse aho bakomeje kugenda bahangana ku buryo bukomeye cyane mu bice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda byumvikanamo urusaku rw'amasasu ndetse n'ibibunda biremereye bikomeje kugenda bigaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba. Uyu munsi ni amakuru akomeye cyane y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC akomeje kugenda akwirakwira ndetse agenda akwirakwira mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Uyu munsi ku itariki 28 hamaje kumenyekana amakuru yuko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC cyakoze inama ku munsi w'ejo, inama itoroshye cyane ikomeye cyane yahuje bamwe mu basirikare bayoboye ku mirongo y'imbere ku rugamba na basirikare rero bari gufata ibyemezo bikomeye cyane byo gufatirwa cyangwa se byo gufatira uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda ubakora mu nkokora umunsi ku wundi. Ndetse iyi nama ikaba yarigiye hamwe ibyerekeranye no kuba bakwigarurira bimwe mu bice bigiye bitandukanye ndetse na bimwe mu byemezo byagiye bifatirwa muri iyi nama byo kuba uyu mutwe wa M23 ushobora kurwanywa ku buryo bukomeye cyane ndetse ukagabwaho ibitero bitoroshye cyane, ibitero karundura, bityo iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikabasha kurimbura burundu uyu mutwe wa M23. Ni inama rero yateranye ku munsi w'ejo ku itariki 27 z'ukwezi kwa 8 2024 ndetse baje kurebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bigaragara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje kugenda bibasoba. Ndetse uyu munsi ni amakuru akomeye cyane yakomeje kugenda agera hanze avuga ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyafashe umwanzuro wo gukoresha zimwe mu mbwa zatojwe ku buryo bukomeye cyane zigiye kwifashishwa ku mirongo y'imbere ku rugamba kugira ngo igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kibashe kumenya aho umwanzi aherereye, aho rero uyu mutwe wa M23 uherereye. Ndetse izi mbwa zikaba zamaze gusesekara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse zigiye kwifashishwa mu kurwanya uyu mutwe wa M23 ku buryo ubukomeye cyane. Perezida Tshisekedi Tshilombo we ntabwo abona inzira yo kubayagana inzira y'amahoro kugira ngo iyi intambara ibashe guhoshwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. By'umwihariko bamwe bakomeje kugenda bavuga bati igihe Perezida Tshisekedi Tshilombo aganye inzira iyi ibiganiro hagati iye n'umutwe wa M23 iyi ntambara izabasha kurangira neza mu mahoro ndetse na n'imirwano ibaye. Ariko Perezida Tshisekedi Tshilombo ntabwo ibyo abibona, ahubwo icyo ashyize imbere ni ugukomeza guhangana bikomeye cyane n'uyu mutwe wa M23, aho rero akomeje kugenda azana intwaro zikomeye cyane zo kwifashisha mu mirwano ikomeje kugenda irimbanya hagati y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Magingangara rero amakuru akomeye cyane akomeje kugenda agaragara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo namwe mu magambo yagiye agaragara M23 yakomeje kugenda itangaza ivuga ko ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo buri gukomeza kugenda bwica ibyerekeranye n'agahenge ndetse nabwo akagahenge karimo karubahirizwa dore ko akagahenge kamaje kumvikanwaho mu nama iherutse guteranira muri Angola ndetse akabaza gufatirwamo n'umwanzuro ko bagomba kubahiriza agahenge bityo intambara ikomeje kugenda ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibashe guhagarara. Ndetse uyu munsi M23 yamaze kugenda itangaza ko ikomeje kugenda igabwaho ibitero bikomeye cyane, ibitero cuma ibikomeje kugenda bigabwaho kuri uyu mutwe wa M23 bikomeje kugenda bigabwaho n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kigaba ku mutwe wa M23. Rero ni ibintu bikomeje kugenda bitanezeza uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda urwanya bikomeye cyane. Ndetse amakuru akomeje kugenda avuga ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda gigira ubwoba bukomeye cyane, aho rero bakomeje kugenda bikanga ibitero bikomeye cyane bakomeje kugenda bikanga bikomeje kugenda bigaragara ko umutwe wa M23 ushobora kuza kugaba ibitero bikomeye cyane mu mujyi wa Goma, dore ko uyu mujyi wa Goma ariwo ukomeje kugenda uba umujyi ukomeye cyane. Ndetse wamaze gutakazwa n'umutwe witwaje inkuru wa M23 ndetse kugeza magingangaya igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikaba gifite ubwoba bukomeye cyane, aho rero bakomeje kugenda bikanga M23 ko yaba igiye kubatera muri uyu mujyi wa Goma. Ndetse aho ugenda ubona mu bice bigiye bitandukanye bashobora kuba bakomeje kugenda bakaza umutekano, bamwe mu baturage rero bakomeje kugenda bashyiraho ibyerekeranye n'amategeko ku byerekeranye na FARDC ikomeje kugenda ishyiraho ayo mategeko agamije gukumira bamwe mu baturage bakomeje kugenda
kugenda batembera mu bice bigiye bitandukanye bya Goma aho rero bakomeje kugenda babaka indangamuntu basanga utayifite bakayikwaka ndetse umukwabo umeje ukomeje kugenda ukara ku buryo ukomeye cyane amakuru akomeje kugenda agaragara mu bindi bice bigiye bitandukanye bya Masisi Sake nuko intambara ikomeje kugenda irimbanya hagati y'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FRDC n'abafatanyabikorwa babo harimo abawigina groupe baboraka water abacancuro bagiye bakomuka mu bigo bigiye bitandukanye bakomeje kugenda bafasha iki gisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FRDC mu kurwanya uyu mutwe wa M23 nubwo rero umutwe wa M23 ukomeje kugenda utsinda ku nshuro nyinshi cyane igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'abambari ibacyo uyu munsi rero amwe makuru akomeye cyane nuko igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FRDC cyamaze kuzana zimwe mumbwa zikomeje kugenda zigaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba ndetse umutwe wa M23 ibyo byose nta kintu uri kubibabwira gusa icyo barimo baratekereza nuko bakomeje kugenda barwana ndetse bakomeje kugenda bazana amahoro mu bice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bigaragaramo isibanero ry'imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ibaranga ku munsi ku wundi n'amakuru rero aba akomeye cyane abakomeje kugenda abera kuri ubutaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ndetse ibyerekeranye n'ibintu bya ibintu bikomeje kugenda bigaragara nuko ibintu byakaze aho rero igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FRDC iyo cyumvishe General Sultani Makenga bahita bagira ubwoba bukomeye cyane bitewe nuko uyu mugabo afite ubudahangarwa bukomeye cyane ndetse n'ubuhanga mu byerekeranye no kugaba ibitero bikomeye cyane bikomeje kugenda bigaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba aho rero abasirikare b'uyu mutwe wa M23 batojwe ku buryo bukomeye cyane aho rero bakomeje kugenda barwana impundura rero uyu musirikare General Sultani Makenga nimwe mu basirikare bakomeye cyane b'umutwe wa M23 ndetse uyu musirikare akaba abasirikare b'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ibumvishe uyu mugabo bahita bagiramo ikikango bagahunga bakiruka nka cyane bitewe nuko uyu mugabo akomeye cyane mu gerekeranye no gutegura urugamba no kugaba cyangwa se no kugaba ibitero bigiye bitandukanye n'umuhanga rero mu gerekeranye n'igisirikare kuko yabyize ndetse yanabitojwe ku buryo bukomeye cyane kugeza rero amaginga ngani ibintu bikomeje kugenda birushaho kugenda biteza ikibazo gikomeye cyane aho rero uyu mutwe wa M23 ukomeje kugenda urwana inkundura n'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo aho rero kugeza amaginga ngaya abarurwa ibice byinshi cyane uyu mutwe wa M23 wamaze kugenda wigarurira ndetse imiji igitandukanye ya Kanyabayonga ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye uyu mutwe wa M23 wakomeje kugenda wigarurira ndetse amakuru akomeza kugenda agaragara kuri ubu butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'utwo igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda gitekereza uburyo cyakwigarurira bimwe mu bice byagiye byigarurwa n'uyu mutwe wa M23 nubwo bitoroshye cyane nabwo byoroshye cyane ku gisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo uburyo rero gikomeje kugenda cyitegura urugamba ndetse ibintu bikomeje kugenda bifata urwego rukomeye cyane reka ngushimire cyane rero kuba twabonye muri aya makuru yagezweho ku gicamunsi ku itariki 28 z'ukwezi kwa 8 mwaka 2024 turongera kubona amasaha ari imbere tubagezaho n'andi makuru ari buze kuza kuba agezweho.